mwabasore kintu nababwira mu itondere inkuba kazi ziki 2021 mu itondere ibyambayeho nawe byakubaho wa musore uri kureba iyi video mbabarire niba ufite umwana w'umukobwa ukunda mwubahe kuko agiye kugukunda hari abandi yagakombye gukunda akobwa bafite imitima yoroshye twoye kubicira umutima nk'ibyambayeho nangije umwana w'abandi ababyeyi baranyanga abavandimwe banje baranyanga ariko I'm sorry rero ubaho umukobwa ukunda woye kumuca inyuma kuko ejo nejo bundi bizagaragara ko nta nzishya guhisha umwotsi niba byarabaye ariko inama nakugira irinde inkuba kazi ziri hanza murakoze cyane nitwa Juma nkuko mubizi n'abantu benshi ndateka niko banzi abankorera kwa maya kandi umuko afe okay ni sawa kabisa nitwa Juma nkorera kwa maya kandi umuko afe ndateka hanyuma muri ino minsi se urabona abantu ni ibibazo ariko nyine baraza ku bushake bw'Imana baraza hanyuma rero uyu munsi ushize twaganiriye ku kazi ukora tugira ukuntu ko gatangiye ko waje Kigali ko wisanze Kigali ariko munsi tugiye kuganira ku kijyanye no kuba uburyo ubana n'abasportifu benshi tugenda tuganira bakambwira bati hari umuhungu cyangwa se umugabo witwa Jumutwo udukora serivisi iyo serivisi ariko muri ino minsi abasportifu ntabwo bari mu bihe byo kuba bari gukina cyangwa se bari gukora akazi muri gukorana gute muri ino minsi kuko iyo batari gukora numva n'agafaranga bakakendereye uri gukorana nabo gute bari kuza ari benshi cyangwa birumvikana iyo umuntu atari mu kazi urumva hari ikintu gihinduka niba umuntu atari mu kazi uko namubonaga ntabwo ariko nzongera kumubona ariko bitabujije yuko tutahura kuko nyuma y'akazi baba ari n'inshuti zanjye turahura turaganira nta kibazo ariko no ku kazi baraza tukabonana nabwo nta kibazo hanyuma kuba aba sportif muri ino minsi wenda batamerewe neza mu buryo bw'agafaranga muri gukorana nyine gute bari kuza ukabakopa cyangwa yasi ukubakopa nta muntu ubura nubwo umuntu yaba atari gukora ntago yabura n'inshuti imufasha ariko mu buryo bwumvikana ashobora kuba atari gukora ariko ntago yabura igihumbi cyo kwiyogoshesha birumvikana tuba tugomba no kuba dufata kutwo twazigamye tugafataho dukeya tukagira isuku ariko iyo umuntu akoreyeje abona umeze nk'umuntu udashobora kuvuga turenda tukubona umeze nko urashobora kwibeshya kuri nk'umuhanzi n'ubundi ndi we nshobora kuba nari umuhanzi nta ndirimbo mfite nk'izaba kanaka ariko mu mutwe wanjye ndi umuhanzi kuko nibyo ntekereza byose ndi umusanzwe hari indirimbo zufite irahari iri hafi irahafi kabisa iri hafi hanyuma nko mu bantu guha serivisi twaje tuvugaho abasiporutifu umuntu uvuga ati iyo yamamagara akazi ugiye ugasoza ushobora kumugira inama y'iminota 15 cyangwa 20 nkamukoresha bose ko ari inshuti zangera bose nubwo baba ari nka 20 ariko uvuga ati uyu nguyu niyo yamamagara ntakoze ushobora kuza nkamukorera mu bakinnyi birashoboka kuko erega abantu bose baba ari inshuti za ariko hari uwo ufata nk'umuvandimwe fata nk'icyitegererezo kuko ibyo nagezeho byose hari ibyo ngenda mukesha kuko niba naramenyekanye n'aba mu bantu nka bariya abakinnyi abanyamakuru abatoza hari uwo mbikesha
ndanamusuje cyane kabisa niba ari no gukurikirana no interview yanjye bamwita Nizeyimana Juma naga akiri umukira wanjye no umuvandimwe yabaye umuvandimwe bamwitiranwa se ako niko kantu ka mbere kaduhuza nge nawe yamfashije ibyamfashije byinshi yatumye menyekana twamenyanye akiri umwana turi mu rugero rumwe akiri muri vision mu kico cya kabiri ajya muri Kiyovu ajya muri Aperi ubu noneho yabaye umuvandimwe naga akiri umukira wanjye no muvandimwe araza nkamukorera bisanzwe ubushize nabonye postinga kuri Instagram yawe bita Juma lifestyle Juma hairstyle bona uri kogosha wo bita Serumugo ari yari aho gatuna nigeze kubona witwa Kalisa Rashid bara abantu nyine bimumenya no gute baraza ko kureba baraguhamagara doko nyine bavutuma muhura gute nyine kugira ngo biroroshye cyane burya niba n'urugero niba ngiye muri lokale niba ari ya Kiyovu nkakorera umuntu biramushimisha bikaba ngombwa yuko ashaka uburyo tuzahura akamamagara tukabonana ari Serumugo nawe ni inshuti yanjye sibyo kuba ari abakiriya benshi ni inshuti zanjye turahura Rashidi nuko ndanamusuhuje cyane kabisa n'abantu babagabo mba ngomba no kubaha respect yabo kuko hari byinshi baba barankoreye muri serivisi kandi kuba akenshi usanga wisanga buri gihe wenda uri kumwe n'abasportif ari buri guha serivisi ntushobora kuzisanga warabaye specific ukavuga uti njyewe nta wundi muntu ushobora gukora n'abasportif gusa oya nta muntu utari umusportif mu buzima bwe ushaka kuba udakina umupira ariko ukora siporo zisanzwe ubu uri umusportif ntabwo umusportif ari ukuvuga ngo ni umukinnyi wa basket cyangwa se umukinnyi wa wenda iyo uvuga uwabigize umwuga ababigize umwuga ntabwo batuma ndeka n'abandi kuko abona agiye kubamenya hari abandi nahereyeho oya nyine ariko hari igihe umuntu atangira ikintu akavuga ati wenda natangiye wenda tuvuga akabari uvuga ati natangiye nacuruza ji z'imyembe ukazivaho ukajya ku ji z'ibisheke nyine ukavuga ati reka njye ku nzoga zisanzwe z'inganda zitandukanye nawe nk'uko watangiye kuri abo ngabo ukavuga ati noneho ugiye gukora specificity kuba tugiye gukora no kugira ngo impasi serivisi gusa ba sportif kimwe nuko ushobora gushinga se ukahita wenda izina ryanjye na siporo kuvuga ati iyi ni isaro y'aba sportif icyo cyasaro kirumvikana ariko ikindi cyo kuba nafata mu sportif nkamuvangura wenda n'umuntu ukora mu biro runaka nko muri back cyangwa se nago nabikora kuko urabona ko ngiye kugura urugero niba nari umuyede nirirwa ni ntwaye ihene urabibona ihene uko nibuze icyo ari cyo niba warigeze ukora ihene uriya rero umuntu wakoze ikiyede azi ihene icyo ari cyo ntago azaba umufundi ngo ajye kugikwa azibagirwe bya bindi by'ihene ryabo yirirwa agatwaye ku rutugu nanjye nuko bimeze natangiriye mu bana batoya niga kogosha njya mu bantu bakuru basanzwe ubundi mu basportif urumva ntago nshobora kwibagirwa aho navuye kuko hari byinshi nagengeraho kuko iyo nahera muri abo ngabo ntago abo basportif tuba twaramenyanye ariko amakuru ufite ngo agapira ahubwo ndasaba imbabazi umubyeyi wanjye ambabarire ambabarire rwose amafaranga yantanzeho nzayakwishyura mubyeyi wantanzeho amafaranga menshi ndabizi kademi nziza yose ariko amusori kabisa byaranze nakunze amafaranga kandi umupira ni ukwihangana nabuze kwihangana kuko umupira ni uguhozaho njye nabuze guhozaho kwa gukunda amafaranga nkiri umwana birangira umupira nkushyize ku ruhande ariko ndanashima kuko nubwo nawuretse hari byinshi nagezeho bishobora gutuma n'umubyeyi wanjye mbona akavuga ati nubwo ibyo nagushyizemo nawe nagerageje ujyemo byaranze ariko hari icyo wagezeho kiragaragara hari icyo nagezeho mu hanyuma nko mu bakinnyi wenda wibuka uri kumwe guha serivisi wenda nko muri muno mwaka uri kumwe gushyiraho agakwafi kiyo rwose ntako mbona agakwafi ufite rero n'ukuntu kameze ntabwo birindira gusa sakange se nko bakinnyi bibuka b'umupira w'amaguru cyangwa se n'abandi bibuka uri kumwe guha serivisi muno mwaka wa 2024 tujya kwinjira kwezi kwa gatatu urumva amezi abiri agiye gushira
ni benshi ntago njyewe mvuga ngo muri uyu mwaka umunsi ku munsi tuba turi kumwe barandeba n'aka kanya hari uwo twari turi kumwe ariko naga ari ngombwa ngo muvuga ariko n'inshuti yanjye nanamuvuga nta n'icyo bitwaye ubu njano mu kiganiro nari ndi kumwe na Mushimimana Mohamed ndanamusuhuza kabisa niwe mukinyi kabisa mbona no mu muhanda nka muha respect ake akwiriye Mushimimana Mohamed urayitwa Juma eh bro asante kabisa kuba twitiranywa ni byiza cyane Mohamed Juma eh ariko hari nakandi kano nibagiwe bura nago nitwa Juma gusa hari nakandi kano kazina ka karitse bita nkuba eh hari abantu banyise nkuba uze kumbaza eh ani nyamirambo uze kumbaza nkuba ho ryaturutse naho ndakubwira ubwo narabyibagirwa kuba ryavuye tukomeze ibindi nitugera nitugera ku musozo umbaze nkuba ho ryaturutse nkuba eh inkubira kubita nyine ugasanga nk'insina zose zakubitase eh idakubitara ryavuye henye bura rero hari igihe njya kurivuga amarira kaza buri inkuba se koko oya nago ndi inkuba izi zirwa zikubita abantu ariko nge ndi inkuba kubera ko bari inyise ariko iyo ngiye kubivuga ndababara cyane bababara nyine birangira kuko bura ibintu bikurimo nubivuge byana gusaza je muri ryavuye okay reka mbivuge wona nicyo bitwaye kuko burya niyo mpamvu nkunda DJ Brian kuko buriya ukuri kwa DJ Brian ndakwemera abanyarwanda batavuga ukuri sinzi icyo bahishira tujye tuvuga ibintu bive mu nzira birangire kuko guhisha ntacyo bimaze ukuri niko kugomba gushira zina ryanjye rero rya nkuba hari giye urana 2017 nari mfite umukobwa twakundanaga twari tumaranye wihangana ariko emosiyo nyine bimfasha ariko nakunda twari tumaranye imyaka 8 dukundana twamenyanye 2009 haje kuba ikibazo ubwo navuye mu cyaro nyine nzi Kigali urabona hari ukuntu Imana igufata ikavuga ati reka ngo ushyire aha ngaha niho ubuzima bwawe buri niho ngiye kukwerekeza nanjye ndaza nakubeshye nageze I Kigali umuntu wanyakiye nakiriwe n'umwana w'umukobwa Mikaze mu mujyi wa Kigali nabaga iwabo mu gipangu nk'umupangayi umukobwa ariko akajya akunda kunsura akaza agasanga inzu yanjye yuzuye amafoto y'umwana nakundaga kambaza se uyu mukobwa bitebye nkabwira umukobwa niwe mu buzima wanyinjije mu rukundo kuva navuka ati se nta kuntu mwazarekana nibirebira ariko reka mbivugaho ntacyo umukobwa twara nkabubwira oya ntago byashoboka dekana namuvugira sheri niba uri no kundeba umbabariye naraguhemukiye n'ababyeyi bambabarira ikibazo cyabaye bambabarire rwose ariko nanone uwo mukobwa ako kazini inkuba ahantu katurutse naravugaga ati nakundaga kuvuga ijambo inkubakazi nahuye n'inkubakazi inyicira ubuzima impamvu nabivugaga nge nari nzi ko naho nahuye n'umukobwa muzima yaraje aranshukanye injiza mukundo kurya yanandushaga n'imyaka angwisha mu cyaha arangije ambwira ko namutende nk'umuntu wari wujuje imyaka 20 numvaga ko kubyara kuri njye ari ishema ariko nanone nkatekereza ishuti yanjye magara umwana w'umukobwa twakundanye twiga primaire paka secondaire turangije numva ni ikibazo gikomeye kubimubwira narihanganye ndamureka ararangiza kwiga mureka ararangiza kwiga rero nza kubivugaho sinzi ukuntu nabimubwiye turi kuganira ko mfite umwana ariko umwana nari nzi ko ari uwanjye kuko ntabwo nari nzi ko bambeshyira umwana atari uwanjye kuva uwo munsi nawe mubwira itariki ndayibuka no munsi ndawibuka n'isaha byarangiriye aho negera ababyeyi banjye negera ababyeyi be biranga na niyi saha kwihangana byarananiye n'abakobwa bari kundeba mbabwiza ukuri nta rukundo ngira oya nta rukundo ngira rwararangiye nakunze umukobwa umwe gusa icyo ikizaba cyose kuko tubaho turabatemberezi turabashyitsi ubwo nuko nshobora kuza finali bizarangira wenda namubonye we akaza akarumpa ariko ngiyewe kurumuha sinzi nyagasani ubwe namanuka akavuga ati igihe kirageze dore uwo nakugeneye n'uyu nguyu
Okay, nari nkivuga nyine kuri ibyo byo. Ku izina ryaje 2019 nibwo na uwo mukobwa rekano yo kumwita umwana kuko yarandutaga nibwo yagiye Canada ubwo bagiye nk'impunzi bagiye Canada nibwo namuherekeje tugeze ku kibuga cy'indege yambwiye ijambo ryambabaza arambwira tumva ndagiye ariko waruzi ko dufitanye umwana ariko uyu mwana dufitanye nagara uwawe afite papa we dore nguyu nawe namushakiye ibyangombwa turajyanye byarambabaje umumotari wanzanye kereka mfashe telefone nkamuguka n'umumotari wanjye kereka mfashe telefone nkamuguka mwihamagarira mukabasha kuvugana niwakubwira ibyambayeho nagiye muri koma ariko niyo mpamvu nahise njya impamvu nahise mwita inkuba reka tugaruke ku nkuba ubwo iby'umukwa byarangiye nigeze rimwe kujya kwiga ndi umwana nsanga hani inkuba yakubise igiti bonese mvuga ati inkuba koko ni ingome nahise mfata yashusho ya kera niga primaire mu wa gatatu nyizana muri yasura wa mukobwa anyeretse mita mvuga ko abakobwa ari inkuba kazi irenze n'imirabyi baho dushaka kuba tuzi ni inkuba kazi ko yanyicu abo babukiza ntago ndahura nabo kuko uwo nabashije guhura nawe inkuba kazi yaramunkijije yarambwiye ati ntago uri amukobwa sincako mubana wiri kuvuga rasherira sincako mubana ubwo niko kunyicira ubuzima nyine we yarabikoze niyo mpamvu mvuga ko abona gerageje kubona imyitwarire yawo singe babikore n'abandi babikore niyo mpamvu mvuga ngo ni inkuba kazi ariko bashiki banje mumbabarire byarambabaje kuba navuga ijambo inkuba kazi mumbabarire kabisa isomo nakuyemo hari misomo harimo n'ubutumwa basore bagenzi banje muri kundeba ndakeka interview muzayikurikira muri beshi mugomba kugira ikintu cyishi mukuramo cyagira icyo kibamarira se kuri mwe n'abakunzi banyu niba ufite umukobwa ugukunda nawe ukaba wumva muri weho umukunda bumugabo ugume ku ijambo rimwe ndagukunda iyo uvuze ndagukunda ntago umuntu azazagwa gushyiremo ikiziriko akujyane ariko njye yakinshyizemo arankura kubera imbaraga nkeya ariko wowe niba ufite imbaraga nyine zihagije nazakujyana ngo itondere umukobwa wese ukubwira si n'umukobwa njye ndacyagaruka ku ijambo inkuba kazi oya reka tubivuge buriya nicyo kintu cya mbere njye nkundira nongeye muvuza ishure bye nicyo kintu nkundira DJ Brian avuga ukuri guhari kuko ukuri kudahari nta kuba guhari abanyarwanda tujye tureka tuvuge ukuri none se k'abafaransa bavuze ngo ukuri kose kwiza kuvuza ibyiza kuvuga oya abafaransa bajyana ibyabo n'abanyarwanda tujyana ibyacu njyewe nk'umunyarwanda ufite indangagaciro y'ubunyarwanda muntu naza akambabaza ntago nzagenda ngo mfurekere mu buriri njye shihura bene mama cyangwa abavandimwe banjye nzaza mbivugire ni aho mbone ubushobozi bwo kubivugira nduhuke birangire mwabasore kintu nababwira mu itondere inkuba kazi z'iki 2021 muyitondere ibyambayeho nawe byakubaho niba umukobwa akubwiye ngo sheri wanteye yahuye n'umurabyo araje agiye mu mwijima uwo mwijima niba aje mu mwijima yarabanje guhura n'umurabyo wibwira ko ari weho wa mbere aje kubwira ko yateye tukubare ko weho uri umwijima yahuye n'umurabyo umurabyo mvuga ndabizi hari abatari kumva ikinyarwanda mvuga twebwe nkanjye ku myaka 25 ufite ni njyewe mwijima ariko hari aharundusha ubushobozi ari we murabyo azaza kubita nyine yanure akora ibyo akora narangiza kubwira ati jya hari mu mwijima ubundi mwigaragaze cyangwa wihishe nibyo byambayeho urakoze ejo bundi yanyandikiye SMS kuri Instagram arambwira ati
Juma uraho ndamubwira ati ndaho nkuko wanyishe nyine ntago ndapfa ngo bandenze igitaka ariko ndaho wifuje ko mpfa ariko sinapfuye ndaho bisanzwe ngwego ngo nyine ngo na wa mwana witwaga ko ari uwawe witaga uwawe ngo nawe araho ngo ndabonaga amaze gukora nararize nakindi nongeho nahise mukupa ndamwihorera telefone mitana nayikura wenda kwatongera kumpamagara reka mbanze nari nkivuga ku byo kugira inama abo basore ikizakurikiraho nacyo ndaza kukivuga wa musore uri kureba iyi video mbabarire niba ufite umwana w'umukobwa ukunda mwubahe kuko agiye kugukunda hari abandi yagakombye gukunda akobwa bafite imitima yoroshye twoye kubicira umutima nk'ibyambayeho nangije umwana w'abandi ababyeyi baranyanga abavandimwe banjye baranyanga ariko I'm sorry rero ubaho umukobwa ukunda woye kumuca inyuma kuko ejo nejo bundi bizagaragara ko ntanzishya guhisha umwotsi niba byarabaye ariko inama nakugira irinde inkuba kazi ziri hanza nakubwira ngo wamuteye inda making sure niba koko iyo ndari yawe weho muzamubwe nibi nashoboka nibwo yabarisha uzamubwire ko atari weho muhungu utera inda wenyine umwana navuka mu bushobozi ufite uzamujyana mupimishe DNA nusanga umwana ari uwawe uzamubwira gutegeka ibyo yamutanzeho byose ubimwishyure murere umwana wawe kuko byambayeho sinzi icyo nabivuga byambayeho musore wihubuka ngo kuko ngo inkuba kazi kubwego ngo mufitanye igihango nawe wumve ko ugiye wiriga ugenda ubwira ishuti n'abavandimwe gufite umwana ejo ubure fiance kubera ko hari abakobwa badakunda abahungu babyaragura ku gasozi batabikunda eh hanyuma ngo kukijyanye no kuba ibyo byose byo byaraba nta gutekereza kuba wazafata n'umukobwa n'abakunda wa mugabo aka kanya ntago birimo na isaha ntago ibintu by'urukundo rwose binago biraza gusa ndi umuntu ubana n'abantu ndi umuntu ukundana ariko ibintu byo gukundana ni nk'ubakazi Rocky ni wabivuga neza akavuga ininja nge ntago mvuga ininja kuko ininja ntaki nakundaga kureba filime nkakunda kureba filime z'ininja ariko ininja nta kibigeze inkorera sinzi n'impamvu avuga ngo akobwa ni ininja nge ni inkubakazi kuko yarankubise ndayibona cyane narayumvise yarankubise irambabazana n'isaha niyo ntimba ifite ku mutima wanjye cyo kintu kikimbabazana n'isaha hanyuma ubwo Juma ubwo uri kubaho gute nyine mu buryo busanzwe tuvuge ubwo mukazi okay. Mu buzima busanzwe mbayeho neza nta kibazo mfite uko mbayeho mfite umupampe wanjye hariya unyitaho iyo ntashya bazi yuko hari icyo nkeneye mbere yuko ngera mu rugo mba nabanje no kumuteguza akamenya ko naje mbayeho neza mu buryo busanzwe mbayeho neza ariko mu buryo bw'urukundo ibyo bibe bigiye ku ruhande hanyuma nta kindi wenda wumva tushobora kuba twasimbutse wenda mu kiganiro tugiranye wenda tutagarutse nge iki buriya rero abanyarwanda twifuza byinshi ariko ntago ibyo twifuza ariko tuyibona si n'abanyarwanda gusa ikiremwa muntu cyose cyifuza ibintu byinshi ariko ntago ariko kibibona ngiye kwifuza byinshi kwaba ari ukugondoza imana gusa ikintu cya mbere njyewe mbere yuko nanasezera abantu bankurikiye bwa kabiri ndi imbere ya kamera ariko imbere ya kamera nayo nishimiye iby'akazi ariko aka kanya ndi hano ndikurizwa n'ibyambayeho ikintu nakwisabira cya mbere nako nakavuze ntuzagende mu muhanda wumva yuko wambaye neza ngo wumve yuko ibintu byose byakemutse ahubwo mbere yo kwambara neza uzatekereza uvuge se ku muvandimwe wanjye cyangwa ku nshuti yanjye nta kibazo dufitanye ibyo nubikemura ukabona ko nta kibazo ufitanye na kanaka
nusha uzajya ujya uva hano ujye mu Butaliyani uzane ipantaro ikoti iki ushyiremo wigende mu mana uzakuvuga naba ariko mu gihe uzi kufitanye ikibazo na kanaka banza ugikemure kuko njyewe niba uziko wicaye muri Canada uri impunzi kazi uziko wanyica ubuzima kanyambura umukunzi wanjye nakundaga reka mbivuge neza nakundaga kuko ari kungarukamo kuko niwe muntu nakundaga arabizi nawe ari bubikurikirana arabibona ukaba wicaye muri Canada wa munzi kazi we uri kurya ibyawe ku neza uzi yuko wanyica ubuzima ugahora umbwira ko uwo mukobwa tutazabana tuzabana ku bushake bw'Imana niyizi uko icyo yadupangiye ariko hanyuma n'uguca mijambo mbere yuko tusoza mu gihe kugira ngo ikintu tuganiriza nawe nk'umunota umwe cyangwa ibiri ikintu nkuganiriza mbese worashaka kuganiriza iki reka tubivuge ibyo nakakuganirije nabivuze twasimbutse cyangwa n'akantu wenda tutakubejeho cyangwa tutakubuziho twebwe erega njyewe umunota umwe reka tuwurenzeho nk'amasagonda nshobora ngiye kuba mwampamagaye mu ntunguye ibyari mu bwonko bwanjye nabivuze ahubwo wombaza kuki ushaka kumbaza eh nibyo njye ntago ndi guseka kuko narababaye eh bas muri telefone na televiziyo nta muntu ushobora kuba wenda muvugana cyane umukobwa nyizamure ndayifite mu mufuka nta urimo ni buhari uzi yuko njyewe Juma Nkuba hari ibintu biri hagati yanjye nawe uzabinyomoze kuri no kamera nyine ubu nawe utirebye muri repertoire yawe nta muntu ushobora gusa kuko hari igihe uhamagara abantu benshi cyane abo bantu ukunda kuvuga nta mukobwa n'umurimo abakobwa ntabwo bivuze ko telefone yanjye noneho yaremewe Inkuba gusa telefone yanjye ni Inkuba kazi zirimo ariko kuki uri kuvuga abakobwa njyewe nakubwiye ko ari Inkuba kazi ntakibakunda n'ubundi ndabanga noneho njyewe nakubwiye ko mbakunda fite hari abakobwa hari boyfriend hari na girlfriend noneho njyewe na girlfriend noneho njyewe mfite ishuti gira abakobwa b'abajama tureka tuvuga abajama n'ubundi nibyo byumvikana nta mukobwa mfite nzabwira ngo azi wanjye umva mumbabarire n'uwo nzabwira azi wanjye rwose azabireke iwanjye haba umupampe wanjye hakaba na televiziyo yanjye niyo shuti yanjye ngira mu nzu inganiriza ibindi byose birore ibindi mbaza ni ibi nta mushero ufite umusheri ni iki vuge hari Inkuba kazi ufite oya reka tubivuge reka tubivuge neza mbaza ati mu buryo ubyitamo wowe se wabivuzeho tukumva ese wo kuvuga Inkuba kazi ni ikibazo nta muntu waguhanira wa muntu kuko ntabwo wabiteye kuko nta muntu nasagari mumbabare nsanzwe ngira ikinyabupfura ababyeyi naratojwe ndi umwana waririmbye muri korali ngira umwana muto ubu ndi umusilamu usenga ari kuba muri kubona iki kinyabu ntagari ubw'indisipurine n'emosiyo ziba zazamutse bikarenga ariko hagati aho ku bintu by'abashiri sinshaka kumbaza ibintu byo gukundana hanyuma ngo bose ikiganiro tugisoje hari uwo twaba dukoze tugayitse none se mwagayikwa ngo ahubwo muri abantu b'imfura ubu se tuvuge yuko nta wundi muntu nashatse kuvugisha akanga reka tuvuge no kuri icyo kintu mwabanyamakuru mwatangiye akazi namwe muri nkanje muri abantu baciriritse kumva yuko wageze kuri kamera ukumva yuko ufite views miliyoni zizatuma wiremereza ukica ku muntu umuntu niba akuvugishije menya ngo uyu muntu aranshakira iki niba ushaka ubona ashaka kuyobya yikuyobya kuko nawe uri umuntu ariko niba umuntu akuvugishije ati ndagusha kuki wumva yuko akomba kukubwira ijana rimwe kabiri gatatu kugera ku igihumbi kugira ngo wumve ukuri akuha nk'ubu ngubu hari uwo navuge urabizi iyi televiziyo singiye kukuvuga niyo televiziyo yawe kuko naba nkwamamaje ariko ejo ntuzaze kumpamagara umbwira ati ndagukeneye twiyunge tuvugane narakwandikiye WhatsApp rimwe kabiri gatatu wanga kunyitaba niba ari ubu
gukunda niba rukumva ngo kwa kana kagohaguye ngo umuntu ngo bamukase zose ngo tujye kureba ngo dutare views wate views z'abantu bazima urajya gutara views z'umuntu wapfuye bikumarira iki urajya gukamera umupfu bikumarira iki wakameye umuntu muzima kwejo mwazanahura nico kimodoka cyaye cyaguye muri borodira akaguhururiza bakagiteruramo uwo mupfu uzajya kumusanga mwirimbi hani nyamirambare ayikuremo reka nkuremo na rineti narakaye kuko nyine biba bigomba kuba kuko buriya ikintu cya mbere cyabanje gutuma nanarakara n'umukunzi wanjye arimo ariko sakira umukunzi wanjye byararangiye ariko deka nibwirira abanyamakuru tunaseze wa munyamakuru we uri yizi udatuma nanabivuga nanavuga niyo televiziyo oya rekano yo kuvuga sinana kwamamaza nacyo wampaye wampaye ikise gituma nkwamamaza mana ziku uzikurara ureba umuntu nta kintu yakwishyura ahubwo uri gutanga yawe wakumva hari ikintu nawe kitagushimishije kugira ngo ukigaragarize rubanda wenda ugire n'inama n'urubyiruko umuntu n'umwandikira akegirwa kwa gurinde ngo se ngo urashaka ko tuvuga kuki muvuge kuki si ugiye kuvuga iyo ugiye kwarika gahunga kuki udahamagara umwana yagwaza ikwarike kuko uziko ufite imbaraga zo kuyiyarikira nyine nanjye nta mbaraga nari mfite zo kugera aho ngaho ariko niwo nabonaga ufite imbaraga zo kuwangiza ariko mujye mutubabarira kuko mubane n'abantu half time ndayizi half time buriya niyituma seka half time ni ikinyamakuru cya siporo n'imyidagaduro ureka tuvuge imyidagaduro ko niba jewe nkanje sinje nkunda kutega amatwi ngo numve radio ariko iyo mbyutse mu gitondo nkafungura telefone nkajya kuri internet nkafungura half time niba nashaka kumenya muri Rayon Sport uko bimeze mita mbibona niba nashaka kureba muri PR niba nashaka kureba basket uko bimeze kuko nkunda na basket mita mbibona ariko hagataho n'imyidagaduro nayo rwose half time inshuti zanjye half time ntizakuyobya ahubwo izakuyobora zakuyobora umurongo wakagombye kugenderaho ntuzayisanga amatiku wenda mushaka kuba mwumvise hari umuntu navuze ahangaha ariko ntago ari amatiku turi mu kuri kandi ukuri niko kwiza mukurikira half time buri kimwe cyose mushaka muzakigeraho murakoze cyane muzambona ariko hagataho hari n'umuntu ngerageza kwishimira ndashimira umuntu bita Migo Saddam. Migo Saddam ni umuntu w'umugabo wajya kuri Instagram ukamufollowinga nawe ukamuremeramo n'abaremere ariko nanjye kukimwandemeye. Naye nimundemere munebere Migo Saddam Instagram yanjye ni Juma Hair Style. Munajye munaremere Migo Saddam kuri Instagram ni Migo Saddam kabiri official ariko munakurikirana half time amakuru meza ya sport imyidagaduro byose birabageraho mu minota mike cyane ariko DJ Brian ndagusuhuje cyane papa uvuga ukuri kurya abantu ariko birangira ugende mu nzira utububa kuko kuvuga ukuri niko gutuma umuntu aba umugabo nyawe n'uvuga ukuri mugabo nyawe n'uvuga ukuri kuko nanje kuba ndi umugabo nuko mvuga ukuri. Namwe murakoze cyane.